Nzindutse Cyprien abeshi mwaramenye ariko ubuzima bwanjye bukomeje kumbera ingorabahizi sinzi nimba nababera ikibazo cyangwa ngomba kubabera igisubizo kurikira iki gice Kinyarwanda mandi kuvuga Ngenda shaka ko abana banje bajya kwiga. Uzi ko buri inkumi utazi gusoma no kwandika. Ahubwo biri hehe. Ndashaka nange ko batoragure ibiti byose by'umushingira hano biri. Bataraza kubinyiba ngo bajya kubicana. Babizane babishyira hamwe n'ibindi. Ndavuga makayi ukazana imishingiro. Iyo mishingiro cyako batondisha na makaramu na makayi n'iki? Shaka ko umwana ajya. Rwose bagomba kwiga papeli bagomba kwiga. Hari n'ikindi nebo. Iki. So uvuze imishingiro. Zana amafaranga byabe kubishimba wagurishije ubu. Eh. Ako ajye kubigurisha umbwira ngo mereza amafaranga. Mereza amafaranga byabishimba none aha ngaha ibintu bive mu nzira. Iyo sanze natetse ukaza utemagura utemagura ushyira muri iki gifu cyawe. Ubuze ko byavuye hehe? Nemagura. Nemagura. Ariko cyakorora kamwe amugore buranarengera. Umugabo wanje gwaratemagura. Aha wabyumvise. Nafite umugabo ntugaseke. Naraguhariye. Wabyumvise. Naraguhariye. Gora mpari. Umvashari. Wabyumvise ntabwo byumvise. Ubangubwire. Ndakemagura ndende ngurube ngewe. Ubyo ngibyo byihorere sibyo. Umukabe ariko mu rusaku rungana gute. Ngewe nzajya nekuze rwose ufungure nta kibazo. Naho nabo utemagura. Bikurje. Imihene mike itera amabavu mu koko. Bikurje. Binda binje iki? Binje iki? Bikurje. Eri wamwumvise so? Wamwumvise? Ubu mwana nubwo ari munda. Aba ari kumva ibyo uvuga we. Eri wumvise papa ibintu ari kuvuga umwumve umwumve. Ariko uyu mwana Mama Fabri wabyumvise Nakubwiye ko njye nashaka kuzajya unyita Mama Fabrice Mama nde Fabrique Angelique Wamwumvise Fabrique Fabrication Wazumvise zo Fabrication baba bavuga umva agatwirya akabunino mumvire ku muryango Agatwirya akabunino mumvire ku muryango Mugende ni mushorane mugende ku nzu yanjye. Uziko wajya ngwano ni kwaso. Uyicaye hasi ndyama nzindutse gusiza agiye. Ubuse kuba nicaye hano hari ikibazo biduteye. Nabazaga. Ubaza se. Sibura nitegereza. Ubwo mugore bajeje gushaka umugabo yambara cyoma. Umva nkubwire mbanze nkwiyame. Dore mujye mureba ibi bareba nibyo biba byabazinduriye kuri uyu muhanda. Wacuruza ibyo ucuruza ibyo n'ukuko nambaye birakureba. Agora aricyo. Kose wampaye umusururu nk'inkwera. Ibyo kwa ndyama nzindutse nsanzwe mbizi. Buriya mutanyishyuye mbere nta kintu nabaha. Ubuse ibyo kwa ndyama nzindutse ibyo ngibyo bihuriye he n'umusururu nakwatse? Nabanza azanyishyure. Nta kintu namwatanyishyuye. Ndyama nzindutse sakuri mama deni. Amadeni gusa. Andi mama faranga n'agafaranga.
kuvugisha. Ubu se ananiwe kunyishyura afite umugore umwe, azanyishyura afite abagore babiri. Yagusogongeje? Aha rwana ni yabyanze. Agwa musogonde. Zana amafaranga. Kumuki? Zana amafaranga. Ase wishyuza mbere byo kunywa umuntu atarabikora. Banzu nyishyure ndyama nzindo. Uzi ko ndimo amafaranga menshi. Nago napfa kuguha ikintu ubu ngubu utampaye. Ari ariko sereka nkubaza. Wamere umugore icyo ashaka uko amumera umusururu wa 200 ko ntakibazo. Ufite ni wowe wavuga gutyo. Eh? Ni wowe wavuga gutyo. Ese ufite icyo kibazo amafaranga ndayafite? Dok. Asa amafaranga. Nimo yafite banzu nyishyure. Iki ni ibyimba. Wazanye icyo muhe umusururu yimwe. Nyishyura yundi muntu noneho niba udashaka kumpereza amafaranga ngo muhe. Ariko se wowe muhereza ikigage mu musururu hanyuma uze tuvugana. Ako se wamuzaniye cyangwa? Wishyuza mbere. Nese wishyuza mbere ubundi nkande? Muzani cyangwa? Icya 200. Cya gikombe kinini. Icyo ni muhinzi ajye kuzana muri muhinzi. Numva ntikitagwa uriya mugore ni inkuba. Ako ngo uyu mudamu murimo amadeni. Akaba yamugiyemo bigeze. Ni mujya mideni? Bugishwa. Oya cyakaje kugeza. Karyoshye ku. Ngo no tuvugana. Ishure ndamaze. Ngo no tuvugana. Wirira kugira sibyo. Uri gushaka kunteza umugore kandi atari ibintu atari ibintu. Urashaka kunteza umugore mu buhe buryo koko? Mwaje mumenye ko bana arabara. Cyama nzindutse wananiye kunyishyura ufite umugore umwe. None ufite babiri. None umugore usa kuri. Kubera iki se ntazakwishyura? Ahubwo wowe umva nyine nkubwira. Urabizi ko maranye iminsi ibibazo, sibyo? Nari mbaye nkuzaniye ibihumbi bibiri byasigaye. Nari mbaye nkuzaniye igihumbi kugira ngo. Yego. Umva nkubwire. Ngiye gukuramo umusoro. Rwasigaye igihumbi. Nguke? Ngiye gukuramo umusoro. Ariko se ugura amaye mashini nkikorera kuko. Umva ahubwo. Nutanyishyura. Uyu munsi. Niko amafaranga agenda yiyongera. Nose se mbaye ngo yagihumbi. Oya ndakugarurira ndakuramo umusururu w'uyu munsi. Si umusururu wa 200. Ndagusubiza 800 yawe. Ese ubwo icyo ni cyo cyo. Ubundi uze kunyishyura. Nanjye kukwishyura ko. Ese koko ubwo ngubwo uwo mwana. Nutanyishyura uyu munsi umenye ngo amafaranga aragenda yiyongera kandi mashini nkuri bwikuri hano utayambaye. Ariko amugure wajye umenye ko abantu tugomba kumenya. Wakimaze bakongera. Umva gira vuba. Agira urubetezi ukuntu akura ashyira mu gasembo usa n'urubetezi ni mu rwagwa aya ni amasaka gusa n'andi mbetezi kari akavuzo nako kaba keza nawe ubundi rero mama Fabrice ari kamubwira akuba muzima Jeva ntago nenze ko uraba kangara babe. Ubwo tikirenye hanze nkabane imiri birashoranye biragiye. Ubona baragiye barashogoshe baragiye. Ni hagazo ndabuye ntumva. Mbona gatwe irya akabuni na. Ubona byose birashoranye birashoranye. Ubona baragiye baba baragiye. Bagiye he? Aburi iyo barebye. Babona koko nabarashe imbaraga. Nawe nawe rari witurunye hariya. Dore wikwaze ukikwaze bikwe. Jeva narakaye. Muga ni we. Titira ariko burya bifatanyije. Amina. Uriya wagufashe yagukanda. Umva rero nkubwire, sibyo? Ryashano ntago rigeza anga. Irihe se? Namwirukanye. Indese kandi. Namwirukanye, namwirukanye. Indese. Mukabo wanje. Wakiri inkonda z'ibivuzo? Ngo ngwice, umva uyu nawe. Inkonda z'ibivuzo se nje ndumwana. Indese wirukanye. Ndamwirukanye. Simushaka anga agende. Simushaka kandi ndavuze. Mama Fabrice. Bamwirukanye. Ntabwo ushaka ko arara hanga. Vuguti. Namwirukanye. Namwirukanye. Ahubwo fatire ibyo byose. Mbitwi ngira uti bisohoro bitwike. Ndi namwirukanye.
ntabwo ari yo ntabwo romanze. Bamwirukanye. Ni kuri kwemana ndyamanzira. Umuntu w'umugabo ntabwo wakagombye ku dododo. Eh, amaruso. Ushaka kuba umuntu bamwirukane se? Oya, ntabwo ari wo mwanzu. Eh, nagende. Reka nkubwire mama ifo. Namwirukanye. Oya, oya ndyamanzira. Ndyama. Ari reka nkubwire mama ruso. Ihangane. Ntabwo akeba mugereyemo nawe ariko yamugerera. Ntabwo ikosa ariko sozwa. Irinde. Ni uko nagiriye umugabo. Ubutaho urabona atari umuhini. Nawe naguzi gufata ikemezo. Kandi nagifashe nge namwiruka. Oya, umuntu w'umugabo. Unyukana umuntu w'umugabo ntawe. Unyuze mu buhe muhanda. Nyine nje mbunda. Mu byukuri kwako nyiriba kwa nyiriba kazana. Ubuhuye n'umukwe wawe. Witsinda. Imyenda sohore nkweke. Umva, nje namwirukanye sishaka kwarara muri nonzo. Imyenda sohore nkweke. Oya, oya, oya. Oya, twike yaje kuturema. Ahubwo yisohore azayifate ahita agenda. Ryama wanje. Nje namwirukanye nje. Oya, hindura ubuzima, hindura ubuzima, hindura imibereho. Nende nkubetse umugore. Nende umuntu ugukoze. Mpite mubagira ibisiga none ahangaha. Umva ndica umuntu. Nende uko nende ugukoze. Umbwire ndahita mwica none. Aha. Bivuga. Nende uko bivuga. Urukubyina ngo nibamwirukane. Umuntu ugukoze umugore ninde koko? Ninde? Umbwire mpite mubagira ibisiga none ahangaha. Herezi igikombe cyanjye. Ibikoresho byanjye byose utundu ujyana iwawe ama video arayamaze. Ntabwo nanje kukikongereza. Se ninde wakoroza ibikoresho byanjye? Hehe madam agenzaga cyane nawe. Ninde kukikongereza. Hanisoni, ndyamanzindutse yaba aryama video. Ubwo uje cyo gikwamba akakiguha ku neza byagutwara. Urabona safu? Zibaho ngaho nkwiya. Ahubwo mbona urenga. Mbona urenga. Bya gucuruza iby'icuruza sizamuka. Urandorera. Ese va hano ugende. Ndyamaha Tarembese. Madame banze nkubaze nawe. Baba barakuroze kujya ubyukira mu ngo z'abandi. Iwawe nta muri mugira wahakora. Wagiye bwicara iwawe. Aha, uribuka. Unyiruka ni wawe. Waruzi se ko nabyibaje. Bareka biri gatatu. Ubona ibitambaro birenga. Turumvikana. Sohoka hano ugende. Uranyumva nkubona. Ihute hubwo ubona urenga asibye mvuga ndaka besi yaza bakora kaza ka tushoka genda ko namaze ko bimeze kudiha komeza umudiho wadihaga ongera udiye kubita umudiho wakubitaga inama se mwarimo muyisoje mute ndakwiyamye na bariya abagore mwiyame wa mugore we ndabizi neza ko nagusanza nakabaye mbikubahira ariko imico yawe n'uburyo witwaramo njyewe sinshobora no kukuba mbikubwize mukuri ikindi cya kabiri ntega amatwi ndagira ngo nguhe gasopo mwiyame nongere na nakwiyame n'undi munsi uzongera kunzamurakaho uzongera kunzamuka uzabureba ibikurikira nizere ko amagambo nkubwiye yumvise azi mu gitondo hari iwanje umugore yitazanu yari itazanu rigikomba aragikaraga abamenye ikigaje mu maso umugabo we ariko harya buriya ngo bakundira icyabagore bakabiri bwo nuko ngo bateke sosi ifasha ngo atera mitafari ntimeneke ariko azabona eh yanzoni iramukora da niko wena kubwiye ngo iki sinakubije kujyana n'uyu mugore ubu ntago usiye muri bya bisuru byanjye ibi ni ibi ni iki ibi ubu ntago ari bisuru bisuru ubaze ntago nigeze nsoma ntago nigeze nsoma niko ntago yamwe bisuru byanjye ntago nigeze nsoma rebi iyi minwe urukona yanyoya ntago ari wowe warawe ni mukusemba babaze ntago nanyoye umva cyumbere tugende uba muzima cyangwa
arumuriro wumva afite wowe yo wirebye nibikorwa uko ubona nta kibazo cyo mu mutwe ufite jewe neza cyane sawa reka nkubwize ukuri urakoze maze kukwitegereza neza ngenda ngenzura ibintu byose ukora gusa igisubizo nge nihaye nabonye nuko muri uyu mutwe wawe harimo ikibazo uzi impamvu bivuga nuko nkoje isoni ukamena ho umusururu urumva narangiza singira icyo ngukora nkemera ngasiba njyenyine singukubite ubu reka nkubaze ibintu nkoreye nari nanewe kuba nakwasurushye muri ayo matama urabona byananira byananira none se si nk'ibyo byose njyewe tuzamukana nari mfite gahunda yo kukumenaho ibigajya gutya ntabwo ari wowe ubiteye ni gute umuntu ashobora kukubwira ikintu rimwe kabiri gatatu kane gatanu bugacya umuntu akagisubiramo nk'ucyumva ubukiteho umuntu arakubwira nkubwira igitambambuga ko ari cyo ubuza kunyura aha akanyura aha wabimubajije njyewe rero inama nakugira yakigaba itari yakigore fata inzira ujye kwa muganga bakurebe ko nta kibazo cyo mu mutwe kiri ungira inama kujya kwa muganga bakansatura mu mutwe kugira ngo bawumene nindangiza ngo bikintu bike ubwo se muganga wandeba mu bwonko nuwe njyewe ubwo rero urashaka kunyishushanya reka turaziranye urumva ntago nyewe ko ufite umupfumu genda umubaze ngo nta kibazo mfite cyo mu mutwe oya mfe none ahangaho urambeshyeye ubwo bakuriranyije nta mupfumu nawe wajya ukuntu nasebye wajya ukangana ku musozi nk'umujura narabibonye mvugirizwa induru wa nibye umva tuzagabanya ubugoryi njyewe ndahari nzagufasha waba uzi impamvu ubona njyewe ntuje kandi ntekanye mu rugo rwanjye nuko nashatse umuti uzicara utuze wubake iranshinzi y'umugore yagize ikizungereze njyama nzindutse azayiturumbukaho igende ibure burundu ubundi ugenda wubake utekane ku buryo mama yivona nakongera nkicara mu rugo rwanjye ngatuza none se iyo ubona ntuje nubatse urugo rwanjye naradamaraye si uko umugabo wanjye namugiriyeyo nkamupfundikira gutya ubu ndamufite we wese reka kurira mbyihorere ngiye kukurangira umuganga hakurya ruhondo uzambuka umugezi wa ruhondo nugera itoragura amabuye aya uretse gato ruhondo ruhondo iki kiyaga cya ruhondo kiri mu majyaruguru iyi nurangiza ugeze hakurya y'umugezi uzatora amabuye aya atatu rimwe abiri atatu amabuye atatu nurangiza uyaciye ugende uyapfumbatije wambuke uyashyire umuganga ubundi uzagaruka umbwira urugi barakinze rugira ibi bintu ntabwo mba mbyumva ibibera muzi ariko narumiwe rega n'aha badahangiye umva mugore we wakinguye uru rugi ko mbizi kuri wenda ndafuze ngo akingura mutware w'umugezi umva rusaro umva kwa nkozi y'ibibi we uhangara ujya kuryamana na rusaro nabivuga nabibabwira ibi bibera muri uyu mudugudu akoze mbese bigiye kurekera Nasıl diyeceğim?
Nu, cumva ia după fotora nisa, nagrama ma fotora. Nu, se rea rara. Gen abgem, eu cum a fost de neafit, dar ico, da mă, da mă, gen mă, gen mă, gen mă, gen mă, gen mă, gen mă,